Reka nongere mbifrize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda ndabasuje kandi mbayikaze nizere ko mumeze neza cyane aho muri hirya no hino mu bice bijye bitandukanye by'igihugu ibyo urimo gukora byose bigamije kuguha inyungu nkubwira ati kora cyane ushiremo imbaraga maze urebe ko ibintu byakomeza kugenda neza cyane muri rusange ariko nibuze kukuza kwiyumvira amakuru y'imikino Sport Update ndetse na Breaking News ziba zigezweho hano kuri Sport Galaxy Rwanda ngira ngo murabizi ko we are the best YouTube channel in breaking sports news update ubwo rero ngira ngo na handi wabisanga ari no mpamvu ngusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana munsi ku munsi kuko ndakeka ko abamaze gukanda subscribe uburyohe bw'amakuru y'imikino abarizwa no kuri Sport Galaxy Rwanda baruwozi cyane cyane abakunzi b'ikipe ya APR Football Club kubera ko ari yo ekipe hano duha umwanya tukayibandaho tukababwira buri kimwe cyose kiba kikomeje kuvugwa muri APR Breaking News Sports Update zivugwa muri APR na handi wazisanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda bwira mugenzi wawe uziko akunda ikipe ya APR mubwira ati nyamuneka wigotwa dore chano ya nyayo ni Sport Galaxy Rwanda abakunzi ba APR Football Club salute congratulations ewa ndabemera kandi ndabakunda bya hatari kabisa hanyuma rero muri kano kanya reka mbabwire ko tujye kwa tugana ku makuru akomeje kugenda avugwa muri APR tunayasesengura tunayaganiraho muri rusange kugira ngo nyine mukomeze kugenda mumenya uko mu ikipe yanyu bihagaze ubu ngubu murabizi ko rero APR Football Club iri mu mikino ya CAF Champions League ariko ibaye ibonye agahenge mbere yuko tujya muri international break nubundi twamaze kuyijyamo urabizi ko umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi yahamagaye ngiye kubabwira inkuru z'abakinnyi badafite umwanya munini cyangwa se badafite kumara igihe kinini mu ikipe ya APR Football Club namenye mu gihe nagihindutse ngo ubuyobozi bwa APR Football Club bubafatirane hakiri kare butangire bubaganirize kuko ni abakinnyi b'inkingi ya mwamba bakomeye kandi beza ikipe ya APR ifite kugeza ubu ngubu namenye rero ko E1 baryamiwe amajanja hari ama ekipe menshi ashaka kubatwara ubwo rero ngo nagihindutse bashobora kwimaramo igihe gitoya bakigira andi ma ekipa akabagura ubwo rero abo bakinnyi tugiye kuganira mumenye ngo ni bande byose mugiye kubimenya muri kano kanya ese ubuyobozi bwa APR Football Club bwo na kintu bwa bikoraho kugira ngo bahagume cyangwa se buzabareka bigendere ibyo byose turabiganiraho hanyuma APR Football Club mu rwego rwo kwitegura ikipe ya piramide mu buryo bukomeye cyane hari amakuru nabonye bivugwa ko APR abakinnyi batahamagawe n'ama ekipe y'ibihugu byabo bakomokamo APR Football Club yareba uko ibashakira imikino ya gishuti murabizi ko uyu munsi turi ku itariki 28 kandi CAF Champions League izagaruka ku itariki 14 kwati rero iyo minsi haba hakirimo haba harimo iminsi ihagije yo kuba twashaka imikino ya gishoti karaba ko byakunda ama ekipe yaboneka cyane cyane nk'aya yo mu cyiciro cya mbere ibintu bikagenda neza cyane ese namwe niko mubiona imikino ya gishoti irakenewe mu rwego rwo kumeza kwitegurira ikipe ya piramide murabizi uburyo arakasa ikomeye cyane ubwo muratubwira muri comment murabona ari nk'iyihe mikino ya gishuti ari ayahe ma ekipe hano mu Rwanda APR yatumira ibintu bikaryoha neza cyane kubera ko kwanza ubwo nahise naninjira mu kiganiro mujye muri gutanga ibitekerezo muri comment munambwira ariko mwebwe murabona ari abahe bakinnyi muri ikipe ya APR Football Club mureba mukabati uyu nguyu tumufite tutamufite mukagira ubwoba nyina mukati uyu isaha ni isaha dukurikije uburyo arimo aritwara ama ekipe araza kumugura pe dusigare kubusa mumutubwire muri comment umukinnyi urebo kabati APR idacunze bazayipapura uyu mukinnyi mutubwire muri comment. So ubwo rero kuri iyo mikino ya gishuti
Reka mbanze mbabwire uburyo byakunda kandi ndetse byanashoboka bikanorohera umutoza Darikonovic n'abandi bakinnyi bahasigaye. Nk'ubu ngubu ikipe ya APR Football Club ifite abakinnyi bayo bagera ku 10 bahamagawe n'ama ekipe y'ibihugu byabo. Ku ikubitiro dufitemo uwitwa Pavel Nzira nk'umuzamu yarahamagawe, hanyuma Nije na Krema yarahamagawe, Nshimiyimana Yunusu yarahamagawe, niyo mugabo Claude yarahamagawe, Byiringiro Gilbert yarahamagawe, urumva na binyuma bose defense yose ya APR yarahamagawe, ongeraho Muzungu yarahamagawe ndetse na Mugisha Gilbert barahamagawe. Abo ni abakinnyi ba APR Football Club bahamagawe muri nationali ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, urumva, ndetse muri ndetse n'uwitwa Mamadusi nawe yarahamagawe. So ubwo urumva ko ari abakinnyi bakomeye cyane APR Football Club imaze ku ikipe ikomeye mw'abantu mwe hano mu Rwanda, na yindi kipe ya hano mu Rwanda wareba ngo usangemo ifite abakinnyi bagera ku 8 bahamagawe muri ikipe y'igihugu Amavubi. Nuyibonamo uyimbwire ati ni ikipe Rayon Sports yahamagawemo abantu 8, polisi bahamagarwamo, ndumva nta yindi kipe igira abakinnyi benshi muri ekipe nasiyonali. Ibyo bikwereka urwego ikipe imaze kugeraho ndetse na trust cyangwa se icyizere abatoza b'ikipe y'igihugu baba bamaze kugirira abakinnyi b'ikipe ya APR Football Club. Kandi kuva na kera ibi byahozeho, usanga muri nasionali APR byanze bikunze ni gake usanga irushwa n'indi kipe hano mu Rwanda abakinnyi bahamagawe kugira ngo batange umusaruro cyangwa se umusanzu wabo mu ikipe y'igihugu Amavubi. APR imaze kuzamura urwego rudasanzwe. Ubwo rero urumva ko nimba harasigaye ishimwe Pierre Mario yatarahamagawe, ndakeka atarahamagawe, hanyuma hagasigara ruhamya nyikwa Iva, hagasigara Ndashimiye Dedoni, hagasigara bano basore ba mugira neza Froduari, abasore nka ba bano ba Arsene nirumva ba Kategaya Eri, abasore barimo nka ba ba Victor Mbaoma, hakaba harasigaye kandi ba Apam. Urumva ni abakinnyi benshi bagiye basigara ba Godwin Odibo, ba Chidiye Ber, umutoza Afande Chairman nabonye avuga ko nyine bagiye kubashakira ikipe ama ekipe bakinamo nk'imikino ya gishuti kugira ngo nabo bakinnyi batarabona n'umwanya uhagije wo gukina ngo bagaragaze urwego rwabo, ariko ko nabo performance yabo iri kugenda izamuka barabashakira iyo mikino ya gishuti. Ubwo yavugamo ba Chijebere, ba Godwin Odibo, nyine barabashakira umwanya kwa ngo barebe uko ibintu bimeze, abo bamugira neza Froduari muri rusange. Urumva ko cyaba ari ikintu cyiza rero biramutse bikunze iyo mikino nyine ikaza kuboneka. Hanyuma rero abo bakinnyi rero nababwiraga bashora APR icunze nabi cyangwa se irebye nabi bakayica muri humye bakayiteraga papu kuri abo bakinnyi. Nk'ubu ejo bundi naho ndi kumwe n'aba banyamakuru barigani basesengura bavuga ko sinabarigani gusa, numvise na bamwe mu bayobozi b'icyubahiro bano ba Mubaraka bati bano bakinnyi bacu uburyo bari gukina ubwo ni ku mukino wazamu bayitsinda ibitego 2 ku busa, bakagira ubwo bavuga bati aba bakinnyi tudacunze neza andi mayikipe turusha amafaranga za Yanga, za Simba zizaba dutwara. Ubwo bavugagamo Nije na Krema, Nshimiyimana Yunusu, niyo mugabo Claude, Ramptey na Dauda. Nubwo twabaguza ariko umukinnyi yashobora kumwinjirira bakamuha amafaranga arenze ayo hano twe turi kumuherezwa ugasanga baragiye. Ubwo abo bakinnyi rero APR Football Club idacunze umwaka utaha bashobora kutazaba bari kumwe nabo.
cyane cyane nka nige na Crema barakubwira ko ari we mukinyi w'umunyarwanda watinze hano mu Rwanda yakabaye akina hanze ari mu yandi ma equipe akomeye cyane izo za Farirabaka bari muri za Simba byo ibuze n'andi ma equipe nyina akomeye za Chess Galaxy za Raja Casablanca ibintu nk'ibyo ngibyo wera mu kubwira na Omborenga Fitina undi mukina we ngo akaye waragiye hanze bakubwiramo Mugisha Gilbert hibazwe impamvu bitarakunda ubwo rero umva ko APR igomba gucungira hafi kugira ngo abakinnyi bayo batazaye batwara gucungira hafi nakonde nuko bakomera ikabaganiriza ikabereka urukundo rudasanzwe ndetse kumushahara bakongeraho utuntu bagashiraho some add-ons kugira ngo umukinnyi yongere abone ko nta kibazo abakunzi banyu abakunzi ba APR Football Club nabo mukagenda mwereka urukundo rudasanzwe abo bakinnyi cyane cyane nk'igihe bari gukina mu kibuga mukabereka ko badasanzwe nyine mu bavuga mu mazina mu baririmba babate hano ndakunzwe uko byagenda kose meze neza ndi mu gihugu gifite umutekano mu ikipe imeze neza iri ifite full discipline ibyo bituma gutekereza indi kipe biza gake ubwo rero nuko ibintu bimeze muri rusange APR Football Club cungire hafi kabisa batayitwara bano basore ubwo rero nuko ibintu bimeze APR barimo barareba bagerageza icyo kintu cyuko bareba ko hari imikino ya gishuti bashakira abo bakinnyi bandi batahamagawe kujya kuri 14 abo baba bahamagwe mu mavuba mu makipe yabo bazaba bari gukina fitness z'abikiri yose ndetse n'abasigaye kuyango badakonja bazaba barakinye nyimeyo kino gishuti kwango badakonja ikipe n'undi izaba ikiri kuri ya ritime kujya ewana bazakira piramide bayihabya bameze neza cyane ibintu navuga ko nyine biteguye ku rwego rudasanzwe so ubwo rero nuko ibintu bimeze nayo makuru yagenagwa avugwa muri PR amakuru rwose nizere ko mwanyuzwe kandi ibitekerezo bye byinshi muri comment mugende mutubwira mwebwe imikino ya gishuti imurabo nishoboka ise ni nka ya equipe mwakipimaho mukurikije abakinnyi batahamagawe hanyuma kuri abo bakinnyi bashobora guterwa APR shobora guterwa agapapu bakabaye nyine abo bakinnyi andi ma equipe yabatwara APR murabivugaho iki muri rusange nk'abakunzi ba APR Football Club mutanga ibitekerezo muri comment ari kukanda na subscribe ewana kugira ngo ubutaha tuzaba turi kumwe ni Sport Galaxy Rwanda kuri YouTube ako dufite na Instagram account naho ni Sport Galaxy Rwanda nimba na mutima mubi naho wajyaho ukandikamo Sport Galaxy Rwanda ukadushyigikira ibintu ugakomeza kugenda neza cyane kuri Facebook naho ni Kenrick Elwazi ndetse na Sport Galaxy Rwanda naho wajyaho ukadushyigikira ugakanda follow kugirango ujye ubona makuru y'imikino buri munsi tugenda tukugezaho murabizi ko tuba update tuba turi imbere cyane ubwo rero ewa nimba ukunda amakuru y'imikino ukabukunda n'ikipe ya APR kanda subscribe bikomeze kugenda neza cyane muri rusange mukomeze kugira ibihe byiza we love you so much.